ndabashuje mwese kandi bifurije amahoro y'umwami Yesu Kristo, amahoro y'Imana abe mu mitima yacu. Tugiye gusoma ibitekerezo by'Imana, Imana iturebe neza, ihumurije ijambo ryayo mu mutima wacu kandi Imana itwemerere kwisobanukirwa. Tugiye gusoma no kwiga ijambo ryiza cyane, tumenye umwanzi wacu Sekibi, shitani n'amadayimoni. Shitani ni iki? Yatangiye gute kuba shitani? Tuzabiziga. Shitani bahe? Ni shitani idashobora kugera? Ibyo byose biri mu bitabo cy'Imana. Abantu bagomba kumenya umwanzi wabo, umwanzi w'ibintu byiza, umwanzi w'abana b'Imana ni shitani, Sekibi, Satani. Rero ni ikintu gikomeye cyane, ntabwo ameze nk'uko abantu bihenda. Ntabwo shitani ari akantu gatoya bashobora gukangisha amaguru nk'ikivumvuri, saruhembe se cyangwa kukirukana nk'akanyoni. Ntabwo ari byo. Shitani yari umukerubi, marayika ukomeye cyane, uri mu rwego rwa bamarayika Mikayeli na Gaburiyeli. Ndetse marayika Gaburiyeli na Mikayeli umwe ntabwo yarwanya shitani ngo amushobore, byanditse mu gitabo cya Daniyeli. Rero bitumenye uyu mwanzi nibwo tuzabasha kumenya uko twamunesha. Reka dusome mu Efeso igice cya 6 umurongo wa 10 ugakomeza. Ibisigaye mukomere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware bafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima, ikirere cy'umwijima, imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Amadayimoni na shitani kibaba mu kuzimu kuko babahenda. Ira ni imikino y'abana. Reka Heburayo 14. Mbese abamarayika bose si imyuka iyikorera? Mbere y'uko shitani yigomeka mu ijuru ikava mu ijuru, yari marayika ukomeye cyane. Reka tubanze turebe aho shitani yemerewe kugera naho itagera. Ahantu hamwe Imana yari yakoresheje inama. Imana iri mu nama, shitani yizamo. Shitani menya he Imana iri, ko yakoranye n'abana bayinama. Shitani izi inzira yo kugera aho Imana iri, kandi abana b'Imana ntabwo babashije kuyirukana muri ya nama. Imana ubwayo ntiyigeze ivuga ngo koma shitani, ntabwo kuvuga koma shitani ngo shitani yagenda. Ntabwo ari akanyugunyugu, ni ikintu gikomeye cyane. Uwiteka haruguru mwaje gusoma ukuntu shitani baganiriye n'Imana Yobu. Uwiteka asubiza Satani ati ibyo atuze byose biri mu maboko yawe. Duhere kuri 2. Undi munsi, harari ku munsi wa mbere, undi munsi abana b'Imana baje bashengereye Uwiteka, na Satani ashengerana nabo Uwiteka. Uwiteka abaza Satani ati uturutse he? Satani asubiza Uwiteka ati mvuye gutambagira isi no kwizereramo. Aha ni mu gice cya 2, ni umunsi wa 2 Imana yakoresheje inama. Mu gice cya mbere Yobu, igice cya mbere, Satani kandi yari yaje mu nama. Ariho dutangirira Yobu igice cya mbere. Yobu igice cya mbere, inama ya mbere Imana yakoze, Satani ayizamo. Yobu igice cya mbere, twahera ku murongo wa mbere. Ku murongo wa 6. Umunsi umwe, umurongo wa 6. Umunsi umwe abana b'Imana, umurongo wa 6, Satani ahinyuza ubukiranutsi bwa Yobu. Umunsi umwe abana b'Imana baje bashengereye Uwiteka, kandi Satani yazanye nabo. Satani hariya tumwandike. Umunsi umwe abana b'Imana baje bashengereye Uwiteka, kandi na Satani yazanye nabo. Uwiteka kuri 7. Uwiteka abaza Satani ati uturutse he? Nuko Satani asubiza Uwiteka ati mvuye mu isi no gutambagira isi no kwizereramo. Ku 8. Uwiteka arongera abaza Satani ati nimurebe umwanya bagize baganira munini cyane. Ati mbese witegereje umugaragu wanje Yobu? Ayo mateka barayazi. Ku 9. Maze Satani asubiza Uwiteka ati ariko se ugira ngo Yobu yubahira Imana ubusa, si ubutunzi wamuhaye? 12. Uwiteka abaza Satani ati dore ibyo atuze byose ndabiguhaye. Nuko Satani ahera ko ava imbere y'Uwiteka. Aho ni mu gice cya mbere.
bwa kabiri ikindi gihe kandi Yobu igice cya kabiri undi munsi abana b'Imana baje bashengereye Uwiteka na Satani ashengerana nabo. Uwiteka baza Satani ati ututse Satani. Aha ni haragaragara inshuro ebyiri zose Satani yaje mu nama Imana irimo. Imana ikoresheje inama abana bayo baraho baje kwiramya baje kwishengerera Satani nawe arahaza. Abamarayika bose bacunga Imana ntibayirukanye. Nimureba no mu gitabo cya Yobu marayika ukomeye Mikayeli cya Yuda marayika ukomeye Mikayeli ntabwo ashobora gutuka Satani. No ikimarayika gikomeye cyane turashaka kumureba ariko aza kwigomeka mu ijuru avanwayo. Yuda igice cya mbere muri igice cya mbere muraza kubona inkuru uko marayika Mikayeli havugwa yarwaniye na Satani umurambo wa Mikayeli ariko umuntu yabasha kumutuka. Reka turebe uko Satani yari iteye imbere yuko iba Satani. Turasoma muri Ezekiyeli igice cya 28 no muri Yesaya 14. Muri Ezekiyeli no muri Yesaya haratubwira uko Shitani yari imeze mbere. Ezekiyeli 28 Ezekiyeli 28 kuri 13 kuri 13 haravuga ngo Ezekiyeli 28 28 Ezekiyeli kuri 13 wahoze muri Edeni yangurye y'Imana umwambaro wawe wari ibuye ryose ry'igiciro cyinshi. Odemu, Pitadi, Yoramu, Tarushishi, Shoramu, Yaspi, Safiro, Nefikina, Beraketi, izahabu, ubuhanga bwo kubaza amainstrima ya mizike. Abambaje muri Shitani yarize mizike mwahabonye ubuhanga bwo kubaza amashako imyirongi bwari wawe mu munsi waremyemo byose byari biringaniye. Shitani yarize kubaza ibikoresho bya mizike no kutuninga amainstrima ya mizike. Tuzabyiga mu masomo yo kwiga mizike. Kuri 14 wari warasigiwe kugira ngo ube umukerubi. Shitani yari umumarayika wo mu rwego rw'abakerubi, umukerubi utwikira. Kandi wari warasigiwe kugira ngo ube umukerubi utwikira, kandi nagushizeho kugira ngo ube ku musozi wera w'Imana. Wagendagendaga hagati y'amabuye yaka umuriro. Warutunganye bihebuje mu nzira zawe zose uhereye umunsi waremweho kugeza igihe wabonetsemo gukiranirwa. Wuzuyemo urugomo, ibyo byose biraho ngaho. Kuri 17 ubwiza bwawe nibwo bwateye umutima wawe kwishira hejuru. Kubengerana kwawe niko kononye ubwenge bwawe kukujugunye hasi. Nakujugunye hasi ngutangariza imbere y'abami kugira ngo bakwitegereze ububi bwawe bwinshi. Aho ni muri Ezekiyeli. Turebe Yesaya. Shitani yari ishaka umwanya wo hejuru y'inyenyeri zose z'Imana. Niyo mpamvu yitwa Lucifer bivuga umuco, inyenyeri yo mu ruturuturu. Yesaya 14 uhereye ku 9. Ikuzimu hasi hagurukijwe no kugusanganira. Hakuzuriye abakuru bo mu isi bose bapfuye. Hakuye abami b'amahanga bose ku ntebe zabo. Abo bose bazakubaza bati mbese nawe ubaye umunyantege nk'inka ubanijwe natwe. 11 icyubahiro cyawe n'amajwi y'inanga zawe bimanuye ikuzimu. Amajwi y'inanga, ibintu bya mizike byose byari bya Shitani. Haba muri Ezekiyeli no muri Yesaya 14. Wanyenyeri yo mu ruturuturu, aho niho hitwa Lucifer mu Kilatini. Lucifer wa mwana w'umuseke ko uvuye mu ijuru kagwa.
uboneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka, waribwira guti nzazamuka nje mu ijuru, mvuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri y'Imana, kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'imbera yo muri nord, muri kasikazi, nzazamuka ndenge aho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose, ariko uzamanuka ikuzimu ugere ku ndiba ya rwarwobo. Ibyo ni ibindi birebire cyane. Aha ngaha turabona ko Shitani imbere yari umwami mu bamarayika bakomeye, yari umwami, yari umukerubi utwikira, nk'uko bigaragara muri Ezekiyeli, ashinzwe amabuye y'igiciro no kubaza ibintu byose bicurangishwa. Yishyira hejuru, aribwira ngo azazamuka asumba inyenyeri zose, arakanandukwa, ariko akananduwe amanukana ubumenyi n'ubuhanga n'ubwiza bwose n'iby'ibicurangisho Shitani azabizanye. Rero mu Baefeso tumenye icyo turwana naco. Abantu bazi ko Shitani iva mu kuzimu cy'ikivumvuri, ntabwo Shitani iva munsi y'ubutaka. Mu Baefeso 6 haratubwiye ngo turwana n'abanyabushobozi, abatware ubwami bw'umwijima, b'imyuka y'ahantu habi ho mu kirere. Mu kirere niho amadayimoni ari. Muri Luka haratubwira ngo igihe abigishwa bagiye gukora ibitangaza, Yesu arababwira ngo mwitonde, nabonye Shitani abamanukira nk'umurabyo. Ntabwo yazamutse mu kuzimu nk'umutembera ngo yinuke, ahubwo ahantu hose muri Bibiliya havuga yuko Shitani yamanukaga. Noneho mwarebye ahantu Shitani yaje no mu nama, Imana ihari, abamarayika, abana b'Imana bahuzuye, batangira kuvugana nayo. Imana ibaza Shitani ati vuye Shitani, ntabwo Shitani yahuze mu Imana ibivuga, mvuye gutambagira mu isi no kwizereramo. Wabonye bande ku isi? Umugaragu wa Jobu wamubonye, mwabonye kwiganiro kiresha Yobu igice cya mbere, Yobu igice cya kabiri. Mu gice cya kabiri cya Yobu, Shitani kandi yongeye kumenya ahantu Imana iri yakoresheje inama, Shitani yongera kandi kuhajya. Rero uyu mudayimoni ukomeye, abadayimoni ni abamarayika baguye bazanye na Shitani ku isi. Mwamwitangira byo kuremwa. Igihe Imana aremye abamarayika bakomeye, yabaje kuremera mu kirere cyo mu mwuka. Biranditse mu Abaheburayo igice cya mbere. Mu Baheburayo igice cya mbere hatubwira ko Imana yaremye imyuka. Uwiteka mbere na mbere ku 10, Uwiteka mbere na mbere yaremye abantu bo mu kirere cy'umwuka. We hara ku 10 ni byinshi cyane mwabireba. Ku 14 mbese abamarayika bose si imyuka. 14 Abaheburayo ni ku 14. Mbese abamarayika bose si imyuka, abamarayika bose ni imyuka. Muri iyo myuka rero na Shitani yari yarimwe, nawe ari umwe muri abo, nawe yari umwuka. Mbese abamarayika bose si imyuka. Niyo mpamvu hano mu Efeso Paulo tubwiye ngo turwana n'imyuka. Yaje kuba imyuka mibi ari uko yakananzuwe yakuwe mu ijuru, ngo imanuka n'abamarayika bayo. Nimusomera muri Matayo ngo umuriro waremewe Shitani n'abamarayika be, abo bose baraguye boherezwa hano ku isi. Uyu ni umwuka mubi, dayimoni ikomeye cyane. Iyo barayandi madayimoni yose, niyo sekibi Shitani, umutwaro ukomeye cyane, umuyobozi wo mu isi mu kirere cyo mu mwuka, utakangwa n'umuntu wari wese. Nitujye kureba muri Daniel, tukareba no mu bundi butumwa bwiza. Reba muri Matayo 4, Yesu abatizwa haratubwira ngo nukajanwa mu butayu kugeragezwa. Sekibi umubi amusangayo, bagirana ikiganiro kinini cyane. Yesu yaragize iminsi 40 asenga yiyiriza. Turebe ko havuga Satani amusanga, maze Yesu ajanwa mu butayu kugeragezwa n'umwanzi. Amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya, abona gusonza. Umushukanyi aramwegera aramubwira ati, niba umwana w'Imana bwira amabuye ahinduka imitsima. Aramusubiza ati, handitswe ngo umuntu ndatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Maze umwanzi afata Yesu aramujyana mu murwa wera, amuhagarika ku mugasongero ku rusengero. Aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi, kuko handitswe ngo izagutegera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Yesu twabonye muri Yobu igice cya mbere, Yobu igice cya kabiri, Shitani arimo iganira n'Imana. Aha muri Matayo 4:4 Shitani arimo araganira na Yesu.
ntabwo shitani abatinya. Shitani ntiyatinya Imana Yobu rimwe, shitani ntiyatinya Imana Yobu kabiri, shitani ntiyatinya Yesu Matayo 4 no muri Luka 4. Yesu aramusubiza ati kandi handitswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Umwanzi arongera abijyana mu mpinga y'umusozi. Shitani ifata Yesu imujyana mu mpinga y'umusozi. Shitani ifata Yesu imujyana ku musozi muremure. Shitani ifata Yesu imujyana mu gasongero k'inzu. Aramubwira ati biraje. Umwanzi arongera amujyana mu mpinga y'umusozi muremure cyane, amwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabo. Aramubwira ati biriya byose ndabiguha numfukama ukandamye. Yesu aramubwira ati genda Satani, kuko handitswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe aba ariyo ukorera yonyine. Umwanzi aherako aramureka, maze haza abamarayika baramukorera. Iri jambo ry'Imana ririmo ratwereka uko Satani atari akantu ko guhuha cyangwa ngo gahungize nk'isazi ng'umubungira kuvaho. Ngugiye mu masengesho y'imisi 30. Yesu yaragize amasengesho y'imisi 40, ariko shitani iramufata imujyana mu kirere ku musozi. Shitani ifata Yesu. None bene data, mugomba kumenya uyu mwanzi ko ari umwanzi ukomeye cyane. Abantu kutamumenya niyo mpamvu abanesha. Noneho bamurwanisha iki? Harabikora shitani ngo barimo barazina, barimo baramukandagira ngo dukandagire Satani ngahunge, cyangwa ngo tubye na shitani bagahungiza n'isazi cyangwa nk'umuntu. Ntabwo ari ibyo. Yesu yanesheje shitani ati byanditswe ngo niyo yanesheje shitani. Satani ikine itinya ni ijambo ry'Imana byonyine gusa. Nusoma muri Matayo handitse ngo byanditswe ngo Matayo 4 niho mubona uburyo Satani yaneshejwe na Yesu. Muri Matayo igice cya 4 hatumaze gusoma, Yesu akabwira shitani ngo byanditswe ngo handitswe ngo ngaha, handitswe ngo utazi ibyanditswe iramushobora, ariko umuntu uzi ibyanditswe nibo wenyine gusa. Aramusubiza ati handitswe ngo umuntu udatungwa n'umutima gusa. Aramubwira ati niba uri umwana w'Imana ufite imbaraga, aramubwira ati niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi, kuko handitswe ngo izaguterereza abamarayika bayo. Yesu aramusubiza ati handitswe ngo. Matayo 4:7, Matayo 4:10. Yesu aramusubiza ati genda Satani, kuko handitswe ngo haruguru. Matayo 4:4 handitswe ngo. Niyo mpamvu rero tugomba kuba dushingiye ku ijambo ry'Imana, duhagaze twenye ibintu byose dukora tukamenya aho byanditswe. Handitswe ngo ninesha Satani. Imana idumugisha twebwe twese twisobanukirwe ijambo ry'Imana niryo rinesha. Amasengesho y'iminsi 40 shitani yarayuriye aho yazisanga Yesu ari mu butayu masenga. Imana ngo bari mu giterane, barimo mu gikora n'Imana irimo. Yobu igice cya mbere shitani kizamo, Yobu igice cya kabiri igikora n'Imana irimo, shitani kizamo. Ariko Yesu yatweretse ukuntu ayinesa. Byanditswe ngo. Niyo mpamvu yabwiye abafarisayo Yesu ati muzapfira mu byaha byanyu kuko mutanzi amagambo y'Imana. Ngiye intwari inesha shitani. Byanditswe ngo. Imana idufashe kandi twese Imana idumugisha. Murakoze cyane. Tuzakomeza twige ijambo ry'Imana niriba mutwe bwirigwiriye, nibwo tuzabasha guhagarara tudatsinzwe. Imana ibaha amahoro, ibahe n'umugisha kandi barinde. Murakoze cyane.